technology kurikira ikiganiro turagarutse rero turi kumwe n'abatumirwa by'umwihariko turi kumwe n'abatumirwa bacu ba mbere bagiye kudusangiza amakuru y'ibyo bakora mu gice cya tekinoloji. Dufite topic cyangwa se uburyo n'ubundi bwo kumenya nawe ubushobozi ufite mu ikoranabuhanga n'uburyo bwaguteza imbere. Ndashimira abavandimwe rero tweretse ko turi kumwe by'umwihariko banyuze kuri message calling izo twabonaga kubwigihe ndetse n'ibindi byose wenda dushobora kuza kubakira nyuma yo twakira abavandimwe. Ni itsinda ry'abakobwa n'abari n'abategarugori beza ubaye uri kutureba kuri televiziyo cyangwa se mu buryo bwa online twahombye umunsi ntitwakora live streaming. Ntacyo n'ubutaha tuzayikora. Message nyinshi ziba ari zirimo zitwishyuza ngo uriya muntu wambaye nimero ye ngayo rero nono turabakiriye. Ntabwo ndi buvuge nari nabavuze muri presentation y'abari bo ndetse n'icyo kigo cyo gikora ndahita mbakira mbabwira ngo bivuga ngo ni bande. Ni ikigo cyitwa cyangwa se n'itsinda ry'abari n'abategarugori bakora cyangwa bihariye bihebeye bakunze gukora ibyitwa amafoto n'amavideo, batunganya amafoto n'amavideo hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu Rwanda no muri rusange. Mbahaye ikaze rero. Kubera ubwo buryo ntabwo turi gushyikirana. Mike sorry. Ikaze. Mumeze mute? Amahoro turashima. Okay, ndahera ku ruhande kugira ngo mutangire mutwibwira. Hafi yawe Divine uratubwira ngo ninde, nubishavuze ngo bafite n'ama AKA. Nushaka ugashyiraho kugira ngo abantu bawe bahite bavuga ati ni wa wundi wacu. Turahera ku hafi yawe Divine aratangira twibwira. Murakoze, amazina yitwa Joseline Uwizeyimana AKA Jojo Image. Jojo Image, welcome. Thank you. Murakoze, nitwa Faith Mukandamage AKA Z. Z Image. Z Studio. All right. That's good. Yitwa Z, yego. Murakoze, nitwa Usanase Anita AKA Dalton Photography. Dr. Dalton. Urundi rwego twakomeje iruhande rwawe. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Usanase Nema AKA rero ni menshi, ama AKA menshi, hari Nema Photographer Gakazwe kari popira twika kari très célèbre. Okay, ni Nema Photographer niyo mazina nkoresha mu kazi. Nema Photographer. Welcome. Thank you. Okay, ngaba rero noneho turahindura ku ruhande n'ubundi aho ngaho. Jojo nahoze numva ko hari inkona afite, uratangira utubwirira itsinda ryatangira ite, ni bantu ki, bakora icyo ubundi? Yego murakoze. Itsinda ni itsinda ry'abari n'abategarugori uko mubibona. Urigeza Mike neza cyane. Yego. Uko mubibona turabari n'abategarugori. Yego dukora amafoto, amavideo ndetse na graphic design. Yego. So twatangiye mu kwezi kwa 11 kuwe mwaka ubwo 2024. Umwaka ushize. Ya dufite ikigo cy'abanyeshuri, dufite abanyeshuri 5. Donc dushaka kwigisha abana b'abakobwa ibintu bijyanye no gufotora mu ikoranabuhanga n'ubundi. Yego. Nuko dukora. Ya. Rebe nagira ngo hari ikintu wishaka kubabaza. Oya, turabanza dukomeze tugende twumva. Twageze kwa Feifu. Turabaha Ziggy Image. Z only. Ziggy uyihuye. I'm sorry. Okay, yego Z. Okay, murakoze. Ubundi ladies frame twihuje turabakobwa ukubona turi bane, ariko nubwo avuze ngo twatangiye umwaka ushize abantu bashaka kubiconfusing akari bwo twatangiye gufotora. Urumva dusanzwe dufite ama studio ku ruhande hafi ya twese, dusanzwe mbese turi muri photography, ahubwo twashinze ladies frame kugira ngo dufashe bagenzi bacu. Buri wese azi struggle yajyanyuramo kugira ngo atangire. Uyu mwuga wo gufotora ni mwuga harimo abakobwa bakepe, abari n'abategarugori barimo ni bakeya. Most of the time wisanga uri kumwe n'abasaza bacu.
rero kumenera mu isoko rimeze gutyo uri umukobwa uri umumama ngende umumama ntabwo ari ibintu biba byoroshye rero twashinze Ladies Frame kugira ngo dufashe abandi bari n'abategarugori bifuza kujya mu mwuga nk'uwacu tubereke inzira the guidance yaba tukwigisha yaba se tugufasha kujya ku isoko ry'umurimo tuguhuza n'abashaka kuguha akazi tuguha amatipu mbese y'ingenzi nk'abakuru bawe cyangwa se wenda barumuna bawe bitewe n'uko ungana kubera ko twagutanze muri uwo mwuga rero nubwo twatangiye mu kwa 11 iyo ni Ladies Frame ntago ari Jojo Image ntago ari Z ntago ari Dontone ntago ari Name iyo ni Ladies Frame atangiye mu kwa 11 so far ibikorwa byacu biri kugenda byaguka ko kumva nyine turacyari impinja mu gutangira yego ariko na support y'abandi bantu tugenda dukorana natwe n'ubushake n'igitekerezo cyatumye dutekereza umushinga from the start bikadupushinga gukora ibintu byinshi ubu ngubu tumaze gutera imbere dufite office yacu iba ku Ruyenzi naho n'iryo shuri riba so far dufite abanyeshuri 5 n'abandi bakobwa n'abamama bumva rwose bari interested bashobora kutureba ku social account yacu bakatubazamo information murakoze turakomeza hirya noneho reka mbaze Nema yegere Mike mumaze hari uburyo muri gukoresha ngo ni uburyo bwo gufasha abakobwa yego n'ab'igitsina gore gusa mukorana nabo cyangwa n'undi mushobora kumufasha oya mwihariko twebwe dufite n'uw'igitsina gore gusa yego gusa ariko urabona ko behind hari n'umusore ndamubona yego nabo tujya tubakenera mu bikorwa byacu kugira ngo badufashe ariko muri Ladies Frame na abakobwa gusa n'igitsina gore yeah okay namwunganira nta kibazo ushobora kubivuga gutyo abadukurikiye akavuga se kuki mwironze mukagira ibiki nuko urumva muri no mwuga wacu basaza bacu rwose bafite imizi pe bafite imizi bafite aba role model bafite abantu bakurikira bakanabafasha ako biragora ku mukobwa biragora kubona umufotographe w'umukobwa akuguiding akujyana kuri tele bwa mbere akwereke wakoresha kamera gute urumuri gute biragora twebwe rero niyo mpamvu twibanze ku bakobwa kuko muri no side y'akazi kacu bafite intege nke cyane ntago rero bivuze ko n'abasore tudakorana kuko dufite n'abarimu batwigishije amashuri b'abasore abasore nabo ni kari muri Ladies Frame mbese muri make muri Ladies Frame ikindi wenda nakunganira no kuri Face rwose nabo nibumve ko hariho nk'ahandi hantu twaba tubashyize nko ku ruhande ahangaha impamvu twahuye hari struggle twahuriyemo kuko nkuko yarabikubwiye ntago ari ubu ngubu dutangiye twari dusanzwe dukora twimazemo imyaka myinshi irenga 5-6 hari struggle twagiye duhura muri kano kazi pe rero twashatse kwihuza kugira ngo zibuze n'undi mukobwa uzamuka n'undi mukobwa ufite iyo mpano n'undi mukobwa wiyumva muri ibyo bintu atazagerageza ngo ahure n'izo mbogamizi zirenze twahuye nazo yego niyo mpamvu noneho turakira umubyeyi Anita none we mubaze ikibazo gikurikira kuba mwarishyize hamwe mugatangira nk'iri tsinda mubona niye impact ni nk'uwe musaruro kuko byabaremeye birenze kuba Jojo yakora ku giti cye Zi agakora ku giti cye te Nema ndetse nawe ni Dorton yego icyo inyungu birimo biragora ko umuntu yatangira tureke n'ishuri rya photography turebe n'amashuri asanzwe biragora ko umuntu yakubaka ishuri ari umwe ngo azarikore ariko iyo ufite amaboko inyuma yawe ufite support ufite abantu mwumva mufite inzozi zimwe mugera kure so byadufashije guhuza ibitekerezo byacu twese uko turi bane tubishyira hamwe hanyuma twubaka ikintu kinini twubaka iyo studio twubaka iryo shuri kubera ko dukeneye ko hatazagira umukobwa uza muri photography atekereza ngo nimbwira umuhungu runaka aranyumvira ubusa ntago ari bumfashe nk'uko mbyifuza inyungu ya mbere nuko barumuna bacu bazaza muri kariyeri bumva ko bafite abantu bareberaho afite role model afite umuntu uri bumufata akaboko akamubwira ati ngwino tujyanga birashoboka kuko twese dukorera mu madepartement atandukanye rero urasanga ninkutwaraho nkorera na Faith akagutwara akorera
urahakura experience itandukanye twebwe rero icyadukuruye cyane kugira ngo twishyire hamwe no kugira ngo dutange support kuri barumuna bacu hanyuma kandi tunabikuremo amafaranga of course kuko ntago turi gukora ibintu kugira ngo dushimishe abantu iryo shuri riba ari kwinjiriza iyo studio irinjiza nibiraka urumva ngiye kwa approachinga radio Imanzi tukaza turi bane ntago watunanira pe ariko ninza ndi njyenyine ushaka kumureka kambwira ati suriya mudamu kweri uri ibinambwira ari seriye ariko nimvuga Faith akavuga George akavuga Nema akavuga uraza kumva ibitekerezo byacu niwumva hari ahantu duhurira bizakorohera no kuduha akazi kubera ko tuzaba twagukonvense twifitemo icyizere turashoboye nta hatagira n'amakampani atinya kutwaprochinga kuko turashoboye rwose ama social media yacu arakora anyway bibagiye dushobora tutabihuje neza ariko tunamanaginga social media accounts z'abantu z'ibigo z'iki so iyo uduhaye akazi ko gufotora dukora n'ibirenzeho urumva rero that's good irebe ngira ngo babaze ikibazo kimwe turegera ku musozo ariko ubwo bahita banatubwira ubundi service package ya service batanga ni iyihe baze yego nkuko mubanje kubivuga cyangwa se mwakomeje kubikomozaho hanze aha biragoye kubona umwana w'umukobwa cyangwa se kubona igitsina gore cyagafashe mu gufotora cyangwa se kiri hejuru mu gufotora ni iki mwabwira abana b'abakobwa bari hanze aha bumva ko ninjya mu gufotora ndashya ninjya mu gufotora nta hantu ndi bugere ni iki mwabwira wa mwana w'umukobwa wicaye mu rugo avuga oya ibintu byo gufotora si ibyanjye buriya rero reka mbafashe buri wese aragenda wenda atangaho igitekerezo yego buri wese umunota umwe njyewe ikintu nabonye cyo hari ukuntu n'ababyeyi batarabyumva ugasanga ufite umwana aranabikunda tureke no mu bakobwa n'abahungu arabikunda ariko umubyeyi agahita akubwira ati ibyo bintu ni iby'abamayibobo ni iby'iki ukibaza amayibobo ni iyihe ibi bintu bitunze imiryango twe harimo umukobwa umwe arumva turi ababyeyi kandi biradutunze umunsi ku munsi birishyura abana amashuri biragira gute so umwana w'umukobwa wumva ushaka gukora photography natinyuke ni approachinge abakobwa bagenzi be babikora nadushake natwe kuko niko kazi dukora ka buri munsi niryo soko turiho so natinyuke yumve ko ari ikintu akunze burya iyo ukora ikintu ukunze utera imbere uko byagenda kose imana iragushyigikira yego urakoze cyane nunganiye mugenzi wanjye icyo nabwira umwana w'umukobwa ubu ngubu nimba ubikunda ni karibu ngwino ubikore noneho hanyuma utwegera ibyo bintu byose abantu bakubwira cyangwa se wenda wumva ubyishyirize ku ruhande cyangwa ubyibonere ikindi kandi twifuza ko nko mu myaka nk'ibiri twasanga umubare wariyongera w'abana dukora ibintu bimwe ntituzongere kujya kuri tere ngo usange 80% ni abasore gusa turimo turashaka nko mu myaka iri imbere mugenzi wanjye ataza kunyumva nabi ntabwo ari ukwirukana mu kazi ariko mu myaka iri imbere nk'ibiri rwose nimuze dukore kano kazi tuzajye kuri tere twe turi kuri 80 kandi ikindi baze bumva ko bashaka kubyiga dukora ibintu biri professional bumve ko ari umukobwa ninde wabonye igihembo cy'umuntu wafotoye ifoto nziza ni umukobwa yego murakoze urakurikiraho wenda ntagaduha imimerere y'uko nkuko ntanatubwire serivisi mutanga muri rusange kugira ngo tugere ku musozo murakoze bagenzi banjye ndabashimiye ndabivuga vuba ubwo Ladies Frame turafotora dukora amavideo marketing dukora graphic design ubwo ndikumva ibyo bikubiyemo turanigisha muri rusange ushaka kwigisha kweditinga kwigisha graphic design gufotora nyirizina tunigisha n'ibirenze uburyo utegura set uburyo utegura the subject abantu ugiye gufotora uburyo bategura mu mutwe kugira ngo shoot igende neza ibyo byose ni amasomo dutanga muri Ladies Frame hanyuma ku bijyanye ku mwana w'umukobwa icyambere cyo ndashimira leta yacu ku bijyanye n'amashuri mu mashuri bisanzwe rwose harimo imbaraga umwana w'umukobwa ngo barajya ku ishuri gusa ikibazo gisigaye ni kimwe kiracyari muri twebwe babyeyi umwana niba umwana wakubwiye ko akunda iki kintu mubyeyi uduteze amatwi witangira kumuhakanira witangira kumwereka ibindi ahubwo wowe ukunda ngo aba ari ibyo akunda umusapotingi umufashe kuko ubu twarabibonye umuntu arakanika agatera imbere umuntu arafotora agatera imbere uba uzi gushushanya bisanzwe ugatera imbere muri rusange nta kazi na kamwe ubu ngubu umuntu yasuzugura rero ku mwana w'umukobwa ushaka kuza muri photography ni karibu akazi keza kawe kakubereye twegere tugufasha Ladies Frame
photography. Reka tugere kuri Jojo utubwira platform zawe nugera tugera ku musozo abashaka kubagana n'icyo basabwa ubwo turasoza. Yego platform zacu dukoresha Instagram Ladies Frame Photography, hanyuma na TikTok Ladies Frame Photographers. Hanyuma dufite na YouTube channel nayo ni Ladies Frame Photography. Ikindi kuri izo mbuga zose dufasha n'abantu tukabamamariza. Yego ubwo mwahita muduhana nimero umuntu yababonaho none ashaka kubahamagara. Ndabona hari abantu basaba kutwereka ariko ntituri bakire, ariko ubwo nimero ugisize ubutaha n'ubundi muzaza dufite igihe cyagutse tuganire biruseho. Yego nimero ni 073 yego 42 62 770. urongera isubiremo 073 yego 42 62 770. ubwo rero umwari umutegarugori ndetse n'undi wese Ladies Frame Photography bashobora kugufasha mu kijyanye n'amavideo amafotographique design n'uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo content zawe n'ibyo ushaka gusangiza isi bikugeraho mu buryo bwiza. Irebe wabibonye nabonye ubikunda ubwo wowe na Ladies Frame. Ahubwo akantu ka nyuma dusoza abashaka kwiga nabo babagana baciye kuri platform zanyu cyangwa hari uburyo ubwo wahamagara ya nimero byose byacamo. Ariko numva twatanga nk'indi ko hari igihe namba ishobora kuvaho nayo wayikwihuta cyane nayo. 082 yego 05 yego 83 19. ubwo rero ngabo nguko reka twinjire mu kandi gace kitwa Made in Rwanda. nawe hari uri tayari. Mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Isango n'ubutaha. Ubwo noneho ikiganiro kirambuye nabonye hari benshi bagiye no mu biraka bari gutegura ibintu byari byiza. Ibintu byanyu rwose biri ku rundi rwego. Murakoze cyane. Sawa. Utangiye business nk'iy'inganda nto cyangwa inini, wifuza gukora packaging cyangwa uburyo bwo gupfunyika neza ibyo ukora? Fungura idirishya rishya none. Uruzi ko 78% y'abakiriya banaturuka kuri packaging nziza cyangwa bagura ibicuruzwa bipfunyitse neza? M&C Corrugated Box Company ni igisubizo mpamo cyawe. Dukora amakarito y'ubwoko bwose ku ngano yose ushaka neza kandi vuba. Tuyandikaho kuri size zose ushaka kandi tugashyiraho ibirango byawe ibizwi nka branding. Hesha agaciro ibyo ukora, ibicuruzwa byawe ubishyira mu makarito meza mashya kandi yizewe. Iki ni igisubizo niba waburaga amakarito ushyiramo ibicuruzwa byawe. Dutanga n'izindi serivisi zitandukanye kandi tukanazigisha, zirimo kwandika ku myenda, imodoka, amatasi n'ibindi bikoresho byose mu buryo bwiza bwa kinyamwuga, kuvanga no gutera amarange n'ibindi bijyanye nabyo. Ikaze. Fungura idirishya rishya none urebe indi page nshya y'ubuzima butoshye. Koresha packaging nziza cyangwa pfunyika neza bikubereye kandi bitangiza ibidukikije. M&C Corrugated Box Company duhamagaye kuri 078 48 19 233 cyangwa 078 11 86 370. Wanadusanga aho dukorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, Karuruma, ahazwi nko mu Makawa, mu marembo ya Emono Park. Dusure ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Facebook, YouTube, TikTok, Instagram ukoresheje izina M&C Corrugated Box Rwanda.
M&C Corrugated Box Company Rwanda, Smart Packaging, Perfect Solutions. Banana twemuri garagara tech show. Garagara technology. Business code technology.